Rero. Hasi, hasi, wa mujinga we! Urasambanya umwana w'umukobwa nk'uyu nguyu. Jese unaze igihe usanze uri kumusambanya. Ngwino, ngwino, Usanze igihe ndi kumusambanya. ngwino, ngwino. Shurata burete. Ndakubwiye ngo ninde waguhaye Afande, uburenganzira bwo kugira ngo guhura musambane nawe. hano mu muhanda? Afande, samahani. Eh? Samahani. Muri gusambana ahangaha, wowe wemerewe kugira ngo ufate umwana muto nk'uyu nguyu umusambagize mu muhanda? Ako afande, kuki urenganya abantu? Biriya ni ibiki? Nyine kuki urenganya Biriya ni abantu? ibiki wari urimo? Biriya ni ibiki? Ibi yesu ni chéri wanjye, ni chéri wanjye. Chéri ki? Chéri ki? Chéri Chéri wanjye, ni chéri wanjye. Ko numva ufite ivogo? Ni chéri wanjye, noneho ndabikubwira. Eh? Ndababwira. Hasi, gira vuba, gira vuba, wa mujinga we! Wenda kubwira, eh? Afande, ibintu uri gukora ntabwo byemewe mu Ngo guki? Muri mu biki? Mwashaka kubashira? Afande, tubabare, afande, tubabare. Ibyo ni ibiki? Go, ndiho ni gushaka sina hano. Eh, ibi ni ibiki? Rwose ntabwo. Uri kunywa itabi wowe? Uri kunywa itabi wowe? Sina hano. Ntabwo tuzongera. Shyira hano, shyira hano hasi, shyira hano hasi. Tuzongera gukina. Kunywa itabi wowe, wa mujinga wowe, ahangaha. Ntabwo tuzongera. Zana hano ni indarasi, indarasi. Reka twumve. Tubabarire. Muzibe. Zana ikibiriti muri kunywesha bino bitabi. Gira vuba. Zana ikibiriti. Kiragiye rwose, sinzaba kigiye. Gira vuba. Urankubise. Wowe ahangaha urifata ukanywa itabi. Nta n'isoni ufite. Reba nkawe. Kikanywa Ukora iki wowe? itabi. Ukora iki? Ukora iki? Ukora iki? Ukora iki? Kora mu maguru. Eh? Ukora mu maguru. Eh. Shyira hano hasi, shyira hasi. Gira vuba vuba. Muri kunywa ibi ni ibiki? Eh? Ibi ni ibiki? Ibyo sinzi aho Muri kunywa abikura. itabi. Ko ni akantu ariko. Akantu, agake. Eh? Agake. Vuga neza. Vuga neza mu gihe. Vuga neza mu gihe. Singahe? Ubundi reka tuziringe wowe, ako ni akantu. Reka Siba, duciringe. siba, siba, siba. Toka, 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 toka. Mwabajinga mwe. Tuvugane. Ndakubwiye ngo nzongera kubasanga hano muri iyi karitsiye muri kujya. Ntabwo tuzongera. Mugenga. Nzongera gusanga ahangaha hano mwateje umutekano muke ahangaha. Ntabwo tuzongera, afande we. Mutoka, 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 mugende. Tak, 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 pa. Gusa urabona rero sha, sinzi nyine. Muze hano. None muramuzi neza. Muze hano. Eh? Niko bako. Reba ukuntu muri kureba n'agasuzuguro. Niyo mpamvu mbahamagara, mumbwire ukuntu muca ku bantu ntimubasuhuze. Ntabwo mwandebaga. Ubu ni so warimo uratubaza ushinzwe iki? Nshinzwe iki? Ubu tutawusuhuje twari dufite gahunda zacu tugiye mu bundi kugusuhuza n'itegeko. Twari dufite gahunda zacu ntawe kugusuhuza ntabwo ibyo biri mu nshingano. Ku buryo mubwira ngo ngwino hano nkabona uzanye ivogonyo ugenda ukaraga ubu buno butariho. Wowe uduhamagara sura inganda ubundi. Ariko sha uzi umuntu uri kuvugana nawe? Ndakuzi se wowe. Muri kugenda mwikwega mu muhanda reka sinababwira. Reba nkawe. Ubundi uri umuhungu uri umukobwa uri igiki? Vuga. Ntabwo ari ndi kubwira wanuza. Ntabwo ari wowe. Ndi umukobwa. Ngo uri iki? Uri iki? Wowe ushinzwe iki? Ushinzwe iki? Vayo hano. Ako sha. Ako nkaho ufite ubugamba aha ngaha. Ziba. Ngwino hano. Ibyo nakubwiye ntabwo uri kubyumva. Uri umugabo. Ndi umukobwa. Uri umukobwa. Niki kigaragaza ko uri umukobwa? Urifata nawe ukavuga ngo uri umukobwa. Nta n'isoni. Ushinzwe iki ko dutangiriye twigenge? Shinzwe iki? Ngwino hano. Gusuhuza n'itegeko. Siko ariyo mpamvu mwana nege. Wanuza. Uvuyeho ubundi wowe. Uvuyeho wanuza. N'ikindi gihe mujye mumenya abantu muhora nabo. Uri kumva wowe? Tubabarire ntabwo tuzongera. Tubabarire ntabwo tuzongera. Banza wumve ziba. Ndababwiye ngo mujye muca ku bantu bakuru mubashuhuje. Birikumvikana? Sinaho tuzongera tubabarire. Mwana discipline mufite mwanuza mwe. Kugira ngo ni ubunyamasyo wagira ngo mpaguruke muve imbere. Mutane. Ariko rero nawe rero muri no misi sinzi ikintu uri kuca, sinzi ikintu muri no misi uri kwikanga. Usigaye mbona uza wagira ngo sinzi ubuntu ugiyemo mu kanya uza kuri telefone usigaye ucuruza impu ku mushoramari. Ariko sheri basi ikibazo ni iki? Ikibazo kirahari. Waherekana ntonganya basi kosa mfite ni oya ntabwo ukinyitaho sinzi ikibazo ufite. Basi se mbwira hari n'umuntu iki gisiko cya rero sinzi ibiboro bisigaye birimo. Erega kirashaje mama amafaranga ngiye kwisukisha iki? Ikibazo ntabwo ari ikibazo cyo ariko ikibazo nshaka kukimenya. Reka mbanze mubwire sibyo? Bwa mbere nawe mpamvu nanjye ibi byose mbikora. Bwa mbere naragusuye. Ntabwo uzi neza kunsura ni ngombwa. Ibuka cyagiye nafashe telefone yawe amafoto nasanze murayibuka. Singiye ko ndi umukinnyi wa filimi igihe hari abakobwa baba baje nkoresha casting y'umenya. Nanze kubikubaza ndacece ndakwihorera ariko byarambabaje. Niyo mpamvu nanjye nabonye ko reka twikosore basi. Mbabare nanjye nkubabare. Soke? Urabizi ko ngukunda. Vuba kigabo. Uri guhobera. Toka. Murekure. Uyu ni ndi guhobera. Sheri wanjye. Inde? Sheri wanjye. Wanjye. Ntabwo uyu nguyu aba sheri wawe. Umwana muto nk'uyu nguyu. Umwana muto se urabona. Mwebwe muri gusambana hano mu muhanda. Usanze turi gusambana. Wa kigabo. Usanze turi gusambana. Urafata umukobwa nk'uyu nguyu ukamusambanyiriza mu nzira. Fande nawe rero. Hasi wa mujinga. Urasambanya umwana w'umukobwa nk'uyu nguyu. Usanze igihe ndi kumusambanya. Uratabureta. Ndakubwiye ngo ninde waguhaye uburenganzira bwo kugira ngo musambane hano mu muhanda. Afande samahani. Muri gusambana aha ngaha. Wowe wemerewe kugira ngo ufate umwana muto nk'uyu nguyu umusambagize mu muhanda. Akafande kucurenganya abantu. Bira n'ibiki? Nyene kucurenganya abantu. Bira n'ibiki urimo? Bira n'ibiki? Ibihe ni sheri wanjye, ni sheri wanjye. Sheri. Ni sheri wanjye. Ko numva ufite ivogo. Ni sheri wanjye none ndakubwira. Hasi gira vuba. Gira vuba. Wa mujinga. Wenda kubwira. Afande ibintu uri gukora ntabwo byemewe mu. Ngo guki? Uracyafite amagambo? Oya nabyemeye. Utafite amagambo? Nabyemeye. Toka. Bazi ndakubwiye ngo mbare kabiri wagiye. Afande. Wagiye. Ntiwongere kunkubita. Inde? Ngo nguki. Ntiwongere kunkubita. Afande ntiwongere kunkubita. Ngo guki. Ntiwongere kunkubita wa mujinga. Oya. Ongera mbanze mukubite ubwonko. Nabyemeye. Hasi toka. Toka. Ndabibwira mama. Ngwino hano wowe. Chéri waje tukagenda. Uracyari hano? Ngwino hano, hagarara hano, hagarara hano, ngwino. Wowe uragenda. Mbabarira basi, winkubita we, mbabarira winkubita, mana we, mana winkubita, ni ukuri ntabwo nzongera. Ceceka. Kuri mbabarira. Ziba, ziba, ziba. Ni ukuri mbabarira. Cyagiye. Cyagiye. Oh, haguruka, haguruka. Ubundi ufite icyo kibazo. Ngwino hano, gera hano umbwire. Ko ufite ubwoba. Tuza, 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 tuza. Eh? Niko. Ekere hano, nyegera, nyegera. Ngo mobera sha. Eh? Tuza sha. Eh? Umeze neza? Oh. Ariko Eh? Ariko iki se? Ufite icyo kibazo. Kugutinya. Ujya humura. Ubundi ni gute wifata ugakunda n'imbwa nka ziriya? Urabona kari akagogi k'agahungu. Mbabarira, ni ukuri ntabwo nzongera. Oya, nakubwiye, Mbabarira, tuza mbabarira, ariko, ni tuza, ukuri. tuza, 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 tuza. Tuza. Ni njye mugabo muzima ufite urwabubi. Basi ntabwo nzongera. Ngo Nta soma kibazo. sha, soma. Tuza, humura, humura. Ngo tugende sha. Tugende. Nta kibazo. Hmm?